Ubwo si izo mbabazi, ubwo si umubabariye ute? Umubabariye ute koko? Bwana. Ndagufashe wowe. Ako devuga ukiri umwana mubi. Ndakubwira ko ntwite ugatoroka wowe. Wari uzi ko ntazagusanga hano? Ngo utwite? Ubaga wifashe nimba ari ugutwita byo rwose simbijyamo. Reka hari ubwo wampaye. Ibintu ni bibiri, urataha cyangwa gutaha. Uzi ko wagira ngo itekereje urataneka. Fungura amaso. Nanjye nawe ngukumbuye cyane. Ngwino twigire mu cyumba. Okay, si. Ninde wakubwiye ngo wambare ikanzu ya Sheri nako yamabuje nk'ubu Sheri what? Nta urareba iki se? Urabishenza aho kibagamije. Ni isoni wowe, he? Ugiye kuzansaza. Ugiye kuzansaza pe. Ariko none narumiwe. Uyu mukobwa se nuwe? Mabuja, hari umukobwa se uri kubona? Nta mukobwa uri hano, dore ninjye uhagaze hano njyenyine. Nkoye iki Mabuja? Nk'uko koko tuvugisha ukuri nkoye iki? Ariko reka mubwire, uzi ko nta n'isoni mufite mungize umusazi neza neza. Ariko reka mubwize ukuri. Nihanganiye byinshi, ariko ibyo sinibubyihanganire. Iyi si ikanzu yanjye yambaye. Mva none ngo ikanzu. Uzi ikanzu uri kuyibona he? Kandi Mabuja, indwara yawe yamaze gukomera. Ntushobora kureka tukujyane kwa muganga. Urabona Dave atamufasha umunwa. Reka mabwize ukuri, nimutambwira aho umukobwa yavuye. Mwese ndabirukana. Ni ukuri kw'Imana Bobo. Iyi ndwara Mabuja imaze kumugera kure kandi tutayifatirana hakiri kare. Do iramuhitana ni ukuri kw'Imana. Turabigenza gute kuko de turabigenza gute kubona nta nubwo natwizera. Njye ndumva Mabuja nambabaje ni ukuri. Mana yanjye. Umugabo agiye kunsaza, agiye kunsaza. Kuki wemeye kaza mu buzima bwanjye ko? Reka ratamujyanira mu nzu kujya kuryama. Bobo mujyane kuryama. Reka mujyane kuryama, abagabo ntabwo bapfa abagabo. Neza neza buri kintu cyose bari kugira. Bobo mujyane kuryama. Reka mujyane kuryama. Rero neza zamuka neza. Ya bebe, uzi ko telefone yanjye nari nyibuze naho urayifite. Mbega ukuntu nari ngukumbuye we. C'était bon. C'était bon. Yampaye ese ko tuvuye mu cyumba wishimye. Umeze neza, ubaye iki kandi? Ndukuvuze mu kanya gatoya. Urakajwe n'iki? Wenda reka nirengagize message zemba maze gusoma n'amahabara yawe. Ubundi kwera iki kuri nimero yanjye yanditseho Mageragere. Ah, Mageragere se. Urabizi ko Mageragere rigereza, sibyo? Ntubizi se? Ubwo bishatse kuvuga ngo ndigereza cyangwa utwanagereza. Oya, ntabwo aricyo bishatse kuvuga. Ntabwo aricyo bishatse kuvuga rwose, ntabwo nashatse kuvuga ngo rigereza. Tega amatwi nyumva ariko ko ndahanga ngo usobanurire kucyumva warakara. Akubundi urinde ibyo uransobanurira iki? Ibintu namaze gusomana nabonye ni ibintu byumvikana. Nta mpamvu yo kunsobanurira rero. Ariko ushatse wareka nkagusobanurira kubera ko ushobora kwibwira ukabwira ibintu kandi ugatuma havuka ibibazo kandi nta byagombye kuvuka. Umva rero mubwire wansobanurire kenshi anga nabisobanurira. Oya bebe nukuri wigenda ubwo so wabugite koko. Winsiga nukuri. Icara ngusobanurire ndahari. Naje kugira ngo ibintu byose tubisese bigenda nukuri kose. Umva nkubwire icyambere. Mageragere sinakubwiye ko ari gereza. Iri zina ryavuye he rero? Iri zina ryavuye he nako nta nubwo naryice kera. Nkurikije neza gereza. Nahisemo kukwita gereza kubera ko ndashaka kwifungira mu mutima wawe, ndashaka kwifungira mu buzima bwawe. Nta n'umwavoka nkeneye. Nta n'umwavoka nkeneye ngo nzajya mbona n'umushinjacyaha gusa akomeza binshinje nigumire muri gereza, nigumire mu mutima wawe. Ni ukuri. Nicyo byashakaga kuvuga. None se Sheri koko nibyo? Ni ukuri kose nibyo. Ubu ngubu ndaguma mu mutima wawe. Ndisi ndishimye nimba ari ibyo ngibyo ni ukuri pe. Merci, merci. Mbabarire ko nabitekereje nabi. Ni ukuri kose nicyo nashaka kuvuga. Donc ubu ngubu mu mutima wawe imfunguzo bazijugunye. Bazi ko musiriveya. None se chérie, uzukuri yenda nagiye ko witwa Mageragere nkanemeje kuzifungira mu mutima wawe witwa cye nitwa nde muri telefone yawe. Ni gasheri njye nta zina nanditseho ko nimero yawe ndayizi mu mutwe. Zana ngo hamagare ndebe. Ngo hamagare ndebe ibyo ngubu ntago bikinishwa. Niko. Oya yimpe ndebe ukuntu wanyise. Se shiruguka kandi ntabwo ushaka ko nyizeye. Oya ni ukuri kose ndakwizeye 900%. Oya ntacyo ndareba bitwaye iki se? Ko nanjye naguhaye ukareba. Nisuko ko byari ngombwa ko bireba. Zana ndebe nta kibazo. Ego. Inkoko? Muri telefone nitwa inkoko. Isake se inkoko kazi ikirwana inkoko. Weshe yumva rero mubwiye impamvu nese naguze yuko abakobwa dukunda inkoko. Nangize ngo nuko nyine nitwara imyitwarire yanjye kuri we ni nk'inkoko. Oya. Ndirukanka bihere inkoko bwo. Wisibye nibyo ngibyo urabizi ko abakobwa. Burase mu kanya nitwaye nk'inkoko. Nyine nkamubwira impamvu. Impamvu nakwanditseho inkoko. Basi mpangise na dendo. Kinini. Impamvu nakwanditseho inkoko nuko abakobwa dukunda inkoko zokeje. Abakobwa umugore se n'abakunda inkoko. Nese umukobwa n'umugore batandukaniye. Burya ni bamwe. Donc ushaka kuvuga ko ukunda inkoko kugura nko? Nkunda inkoko rwose. Nkukunda nkuko nkunda inkoko yokeje. Inkoko ndayikugurira. Inkoko abawe. Ndayikugurira we, ndayikugurira mpagurutsa. Gusa ndakubasha. Yo, ndayikugurira inkoko yanjye we. Nangize muri imitware nk'inkoko ariko niyo wari ukwi inkunda inkoko. Ngo nutugenda njye kuyikugurira. Rero buri abavandimwe rero urebye ukuntu ibintu bimeze. Oya mabuja wivunika twebwe dufite umupango. Inzara rwose ntabwo twazayihanganira. Ako se nawe ntugasimbuka ntabwo ushonje. Ese uyu by'inzara ubizanye ute? Umva se mbabwire. Urebye n'ibyo bintu nashaka kubabwira, sibyo? Rero byaba byiza buriya musubiye imihanda kuko ubuzima ndabona bwawe. Oya mabuja nukuri kw'Imana tugirije impuhwe gusubira imihanda byo rwose oya. Njyeweho nta nubwo nako sinaba njya hehe nawe njye nacomoka narakocora ubwo sinaba njya. Nose ushaka gushaka umugore wanjye? Mabuja nyine ntabwo ari ugushakira umugore hano ariko nyine buriya urebye nabyo bisa nabyo urabona namaze gukura. None ni iki? Dore rata ukuntu umupango umeze. Urabona amafaranga nyine yagiye ntabwo wabona amafaranga y'inzu ngo uzabone amafaranga anyishyura ngo mpembe ngo nanjye mpembe Devu abone indezo kandi Devu buriya amaze gukura. Icyo mpfa nawe uvanga amadosiye ibi by'indezo bizanye ute? Asusuri ata mabuja buriya sari ukuntu we na boss mwajyaga mugira gutya mukiyeranja mugasabana nta kote. Byose birakureba de. Nyine impamvu abikubajije umupango nyine tugiye kukubwira haramutse hapfuyemo n'akantu na gato byahita bipfa. Okay. Yeah, byajyaga biba. Sinakubwiraga wari wahanganyije. Ariko boss aratwika we ibaze kumanuka ariko nta koze. Sasa aberega biye Ese mwanyumvishije simwaje kuvugana namwe munsubize cyangwa mbasubize iyo mugiye gusubira imihanda. Ndavuga mugaseka. Mabuja nyine ibyo twavugaga ubundi umupango wacu umeze gutya. Urabona mbivuge ku ntacyo. Se uyu mukobwa uzanye n'ibikapu mwebwe ntabwo muri kumubona? Wowe mabuja ogase. Ibikapu byari biri hano. Igisasi cyari kiri hano sinjye wakizanye n'ubyibuka. Kandi mabuja uriya mugabo ashobora kuba arimo kugusaza. Uyu mugore yarasaze. Ntanutse ntimubyumvise. Mabuja nawe ubundi se erega buriya hari ukuntu umuntu ananirwa kubera stress nyinshi uhora unyuramo ahubwo se twakwigiriye nko kwiryamira n'ubundi ko byose ari kimwe nta mpamvu rero kugira ngo karyamira igiti wankikiraho karyama intambike wowe urashaka intambara hano. Nyamara uyu mukobwa ari hano ntawe kandi buriya mabuja nabibonye ushobora kuba utwite akaba ariyo mpamvu urimo kubona ibintu bidahari. Ndagutwite se wangikiraho? Wumvishe n'agashiha ako gashiha nako umuntu utwite. Uratwite, bitekereze neza. Nyuma ushobora gusanga ntwite kuko no kurya byananiye. Warya si bidahari, ahubwo mugire tugende cyangwa abana bapfire mu nda. Umva ukuntu ibintu bimeze. Iyi nda reka tuyishyire nyirayo kuko nanjye yanjye ndabona bayinzaniye. Sibyo. Hanyuma se rero reka manze tubwizanye ukuri. Ko njye ndi bushime ndi bushyire inonda nyirayo. Ubwo mwebwe muraguma mubayeho gute? Twebwe se? Twebwe rero buriya Se muriya ngo muze tugende koko, Mwaje tukagenda ko amasaha yagiye. Umva nkubwire. Nubwo bakubwiye ko ntahari, ndahari. Uyu ni Samantha. Ahantu tugiye nutavuga ko ndi murumuna waje gusa uyu munsi, ndakurangiza.